Dukunda ibyo afata bigomba guhinduka. Uyu munsi niba wabyutse ugasohoka aho waraye, byanze bikunze wahuye n'umuntu cyangwa se abantu. Abantu bose mwahuye ni abantu beza kuri bamwe, bakaba babi ku bandi. Buri wese afite abo yagiriye neza n'abo yahemukiye. Wabonye uburyo abantu bose bavuga ko mbere aribwo byari byiza? Ibintu byose ngo kera nibwo byari byiza. Ubu tuvugana hari umuntu bamaze kwiba amafaranga atagira ingano, hari umuntu bishe, hari umuntu basuzuguye, hari umuntu bahemukiye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Hafi buri kibi cyose kiri ku isi uyu munsi cyazanywe n'abantu. Uratekereza ko bishobora guhinduka? Bigomba guhinduka. Ngo icyo cy'abasimbura we, ubundi ikipe igira abakinnyi babanzamo 11. Abo bo baba bazwi rwose. Ariko barimo kubasoma ngo aya ngo bagiye gusimbura, ngo n'uyu n'uyu. Ngo umurongo, ngo n'uyu n'uyu n'uyu, ngo dufite abasimbura ku ntebe yasimbura. Hicaye abakinnyi bagera mu munani. Bose. Abo muba mujisha murabazi. Twe Hasimbura abakinnyi bangahe? Batatu. Umunani bose ni abasimbura bazize gusimbura abandi. Ni ikipe iyi, ni imikino ya gishuti. Ariko baba bazi ngo nta mibare tuzi, twarabibaze tukabyo. Noneho ikibabazo ukabona noneho wa muntu utari bunasimbure arimo arishyushya. Arimo arishyushya, ugasanga umutoza, hari abatoza b'abagome. Akenshi igice cya mbere kikarangira, icya kabiri kikarangira, ugasanga match yarangiye nk'uwo muntu abarwanye n'iki? Yishyuhije pe. Kwishyushya gusa. Tubona niba ikipe yaba agomba kwishyushya gusa. Nayo yicaye ku ntebe y'abasimbura. Niba agomba gukina. Cyane. Biratubabaza, ariko kuba hari umukinnyi ugiye kubatesha niba ari ku ntebe y'abasimbura uriya, mu kanya leta amubonamo rwose. None ugasanga harimo n'abandi bicaye ku ntebe y'abasimbura bagirana ishyari mu kibuga. Kandi naho umuntu yicaye ku ntebe y'abasimbura, ba bandi batatu bagomba kujya mu kibuga bajyamo, nta kure ikipe yatanyikanye isoza nta muntu wasimbuje. No, Ibyo ni ukwikubira. Byo kurindira ngo umuntu avunike. Kurindira ko yavunitse. Ngo noneho ngo babone kumusimbuza, ibyo Ntabwo tubishaka. Umukinnyi bakora uko buri kipe mu minota 90 basimbuza abakinnyi bose uko ari batatu. Babe basimbuye. Basimbuye. Cyane. Ibyo ni ukwikubira. Ntugasimbuza ariko umuntu bamuhaye amakarita. Ngo y'umuhondo, ngo abiri, ngo atatu n'atanu, ngo ko bamuvunye akaguru. Ngo nuko avunitse, ngo nuko Ese umuntu bishobora ko wamusimbuza ajya kumara umwaka wose hanze y'ikibuga? Niko none nkayo umutoza koko. Nicyo wakwishimira. Urumva bigushimishije? Wamusimbuje hakiri kare kugira ngo ejo azongere agaruke akine. Niba ubona atangiye kunanirwa, Musimbuze hakiri kare. na mugenzi we abona umwanya akine. Ni ibintu byiza. Kuko Ikindi nawe kandi, arahembwa. muri siporo ahabwa umwanya tarazi kizamuka. Abana bigaragaze. Bigaragaze. Cyane. Bigaragaze, bafite igihe bakore. Ni ibintu byiza. Cyane. Kandi abantu bitabira imikino yose bamenye yuko bagomba gukora siporo, ko siporo igira ingaruka ituma umuntu agira ubuzima bwiza. Siporo ifite akamaro. Hari n'indwara ivura. Iravura. Umuntu akaba super agakora siporo. Buriya siporo nawe iri mu Niyo bwoko. mpamvu habaho siporo rusange, ugasanga ngo twese tugomba kujya muri siporo rusange ya Car Free, muri Car Free Day. Noneho twese tukazinduka mu gitondo cya kare. Bakanadufasha, bakadusuzuma indwara. Ni ibintu byiza. Tukajya muri izo siporo. Urabona muri siporo hazamo umusimbura. No. Buri wese akora siporo ku giti cye kugira ngo agire ubuzima bwiza. Cyane. Tugire ubuzima bwiza, ariko mu kibuga nabwo mureke kutujijisha. Ibi rwose bigomba guhinduka. Bigomba guhinduka, bigomba guhinduka.